abazimu bo mu marimbi bose tubakeshe hanyuma nyuma yaho Pastor Theogene twamubonye mu binyamakuru bitandukanye bya social media abwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana mu nsengero zitandukanye haba no muri Anglikani no mu zindi church yewe memu ni wabo muri ADPR afata abana b'inzahare bo ku mihanda bitwaga za mayibo icyo gihe bakura mu mihanda avuga ukuntu Yesu yamugiriye neza ese iyo wubaha umuntu ushobora kumusimbuza irindi zina ry'undi aho wakabaye ariwe wubaha ni gute ari kuvuga izina Yesu kandi hari undi bari Yesu yakoreraga bari Yesu yari kumwemera akavuga Yesu Kristo mbo uburyo imyuka y'abadayimoni ikoramo iyo wahawe izo mbaraga kuvuga Yesu ntacyo biba bitwaye kuko bakwambura ubushobozi bwo kumuvuga bikurimo ahubwo kamuvuga bitakurimo ni bya bindi Yesu yavuze ngo nimwumve imbere mwa nkozi z'ibimwe sinigeze kubamenya bati twahanuraga mu izina rye twabwirizaga mu izina ryawe nakababwira ati mwumve imbere sinigeze kubamenya uko bimeze iyo wamaze kwinjira hariya njyewe umbonye umbona nk'umuntu ukijijwe nk'umuntu usenga ndetse unasanze ndi kuvuga Yesu wakumva ko ari jye muntu wa mbere uvuga Yesu muri iyi si kubera ko ni mba ndi na umuntu aho kera hashize nyine umuntu yabaga ari muri izo mbaraga rero ubushobozi bwo kuvuga ngo uvuga Yesu ngo ntabwo ngo yabakorana n'imyuka mibi ibyo ni ukubeshya impamvu uyu munsi twafashe umwanzuro cyangwa muri iki gihe twafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka twitandukanye n'imbaraga aho ntiturahagera ndacyaza nyakwigendera Pastor Theogene inzahuke yagiye gufata abashyitsi bari bavuye muri Leta Zunze za Amerika i Kampala arimo aragaruka yakoreye aksida mu karere ka Kabare mu district nyine ya Kabare hafi y'umupaka w'u Rwanda Katuna wowe wari uri mu Bugande mu buryo bw'imyuka mibi wari wagurutse ujya mu myuka y'u Bugande cyangwa se byagenze bitamaraso yanyweye ryari wayanyweye hehe uburyo bw'isi y'umwijima buryo ikoramo Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe reka tubashimire cyane kandi tubasuhuze tubifurize amahoro y'Imana mwese aho mudukurikiye muri kandi tubabwire ngo mukomeze kugubwa neza cyane ni by'agaciro gakomeye kuba mubana natwe ibihe byose tukajyana n'ahantu hose ni iby'urukundo ndetse ni muhe z'Imana kuba mpumeka na ukabuhumeka kubasha kutwumva hari benshi batakiriho nyamara suko turi beza kubarusha ubwo nubona Imana itugirira ni byiza kandi nanone ko tujye kubana muri kino kiganiro mbwira wowe udukurikiye kugira ngo uze kubasha kubana natwe kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'iyi nzira ndetse n'iby'uyu murimo w'Imana urimo ingere nyinshi cyane mu byiyoberanya ndetse n'ibyiyitirira ibyo bitari byo ubusabe bwa benshi mu byifuzo ndetse byacu ndetse no gushaka kw'Imana niko gutumye uyu munsi tujye kuba twicaye ahangaha mu rugo rwa Revera Pasteur Niyonzima Claude n'umukenyezi we tubabwire ngo turabakunda cyane kandi tubashimire kuba batwakiriye uhano niteretse cappuccino umugani wa Pasteur Yongwe no yongo cappuccino ngo ntarangwa adere umukozi w'Imana bita Emmy aravuze ati nka Pasteur Emmy tereka nanjye nsome ku gakawa sasa pastor reka nkushimire cyane ngire ngo mumpere mikoro abanza twakire kandi anadusuze murakoze aragufasha se fashe rwose pastor umuntu wanjye ni mikoro yesa ashimwe mushumba yesa himbazo we bare kutwakira mu masaha y'ijoro nk'aya ngaya kuko uwo mugabo kumubona ntibiba byoroshye uyu mugabo arimo arashakishwa kumuhamagara kumubona n'ibibazo oya n'abakristo nabonye ababyeyi benshi bishimye abo mu mubiri bari kuvuga ati ibi ni ibiki abo mu mwuka bari kuvuga ati kutavuga ibintu ngo ubisobanure byose abakuzimu bari kuvuga ati uraje utubona ibi bintu uri kuzana bamwe banarize bahogoye n'ibibazo cyane yego bushi imana igumisha kuba utwakiriye ngire ngo nasuza unadukurikiye
unamuha ikaze Pastor Emmy ni mugenzi wawe nayo n'umushumba nakoze amen reka tubashimire mwese dushimire n'abadukurikiranye kwikaze TV Rwanda Impanuro TV namuri afite namuri Hori Moria TV Moria TV Moria umusozi Moria ho Abraham yagiye gutamba Isaka aho ngaho Moria TV cano yitwa igitambo kizabonwa hanyuma rero turabakiriye tubahaye kandi kaze ni kaze muri sanga hanyuma dukunda abashyitsi urugo rwiza n'urugendwa umushumba agomba kuba ari umuntu ukunda kwakira abashyitsi kuko abashyitsi ni umugisha hari abo umugisha hari nabo muvumo ubu rero nitubagiriraho umugisha nitugiraho umugisha ku mana mukaba umugisha nakarusha ariko twizera ko ari pasi nta muvumo urimo ntawo tuguhaye ikazi rero Emmy ariko va muri telefone kuko buriya se secretary yo kwari hano bacu mugari mu cyarwanda gwe tu ye secretary reka ntume cameraman Prince ikaze TV Rwanda ndeka tugire gutya secrete aka aya nagare secrete ruje batayo ni secrete ruje hanyuma pasi turimbe igitero kimwe dusenge then tu twinjire mu kiganiro umite umukiza we umvukonganya ukugenderera abandi nange ntunsige Yesu mukiza Yesu mukiza wanjye umvukonganya ukugenderera abandi nange nunsige mana turagushimye mu izina rya Yesu izina rifite ubutwari n'ubushobozi uri ndiho kandi uzahora hiteka ryose ndiho n'iryo zina ryawe ducishwe bugufi n'ijambo ryawe muri aka kanya turi muri iki kiganiro kuba dukurikirana bari ku isi yose batandukanye izina ry'Imana rifite imbaraga Jehovah Rafa Jehovah Shalom El Shaddai Elohim Adonai tuzamuye icyubahiro cyawe twirukanye bazimu n'abazimu kazi cina la Yesu Kristo imyuka mibi yose karande na kuzimu myuka iyoberanya myuka imyuka y'abazimu y'abatwezi y'abarange amahembe izarizo zose ibo mu kuzima bo mu nyanja bo mu mashyamba bose ndatesha agaciro imyuka yose Yesu yaravuze ngo bahaduraga mu izina ryawe babwirizaga mu izina rya barimbaga mu izina rya ngo nibwo uzabasubiza ngo nimuve imbere mwankoze zibimwe sinigeze kuwamenya mana uwakwishushanya imbere yawe uwariwe wese ateshwa agaciro mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga umuriro w'Imana umuriro w'Imana umuriro w'Imana utwike kandi ukongore sinterwa ubwoba nibyenda kubaho sinterwa ubwoba nibivugwa sinterwa ubwoba n'abazimu ahubwo icyanera ubwoba ni ugukora ibyaha ndagushimye Kristo kubyumva no kubikora rero turi muri iki kiganiro uyobora umunyamakuru Kwizera Jean Pacifique press kuri kamera ndetse n'uyu mwene data turi kumwe Emmy ibyo tugiye kuganira byose byorwe nawe ibihishwe byose byahishwe abaswa byahishwe abanyabwenge boss bo muri yisi bihishurirwe abanyabwenge bo mu isi y'umwuka ndagushimye mu izina rya Yesu twizeye amen intebe yawe ukugenderera ukugenderera abandi nanjye ntunsige Yesu mukiza Yesu mukiza wanjye umvukonganya ukugenderera abandi nanjye ntunsige abadivantiste harya uzwe n'ubushuti bwo mu ijuru nisunzu mukiza ukomeye nyurwanyu kumwe na Yesu nisunzu mukiza ukomeye niseguye
niseguye maboko amaboko yawe Yesu singitinya kuko nisunzu mukiza ukomeye sinyiyoberwa ziranyura mone niseguye amaboko yawe Yesu singitinya nisunzu mukiza ukomeye umutima wanjye uhagaze nisunzu mukiza ukomeye Pastor, mu gihugu cy'ibyiza nta joro rihaba n'amarira z'abayo nta rupfu cyangwa ingoma habe barwayo kuko ntago bwira ibikezo uwo murwa byose niza habu ninzira zawo nuko nta joro rihaba n'amari gazabayo hoya hoya rupfu cyangwa ubwo ba nta yo ibihe ntibibarwayo kuko nta gobwira yesu ashimwe cyane kandi ahabwa icyubahiro ngire ngo twaramye haleluya amen marembo yawo umurwa ntabwo yugarirwa yitegwe ko kwakira nawe ku mwana w'intama yesu kristo iwe mucyo waho ibihe n'ibihe yesu ni umwami kandi n'iby'agaciro gakomeye cyane kuba tugiye kubona muri kino kiganiro kandi ikirenze kuri ibyo ngibyo twishimire ko tugiye kwicarana n'aba bagabo bombi iyo bitaba kristo ubupasta claude ntabwo abakiriho kubera ko kuzimu ngo barateguye kandi banoza umugambi ariko basanga umuyobozi wa rwa rurembo wa wundi umucyo warwo uhora urabagirana iteka kandi byagenda gute ku mwana w'intama niwe mucyo waho yego amen pastor claude imana igumugisha cyane n'umuryango wawe inigenero buriya sinkigushimira uri wenyine harya twajyaga tuza ahandi za birembiyo oya ni ntuze mu gasanze gasanze tugasanga uri wenyine rimwe tukareko none turazagakawa ihene inkoko ifi urisha ifiriti n'iki byose ugasanga rero ikaza TV Rwanda rero mwatwakire neza cyane pastor rero nishimiye cyane kuhura n'uyu mugabo bita pastor Emmy cyangwa se pastor Emmanuel hategeka imana mugabo w'ahantu bita ikibumbwe Ikibumbwe muri Butare hagati ya Butare na Ntuze na Gikongoro kaduha iyo ngiyo ndahaze mukareka urabona za kaduha kibumbwe hepfo cyane ka gutya ego hanyuma mu mugano mushubi reba unyuze hano Nyanza ukambuka mu Rurangaze ukajya Rukondo ukagwa mu Rukondo umurenge utugwa muri kaduha witwa muri kaduha hanyuma ubwo mucyanika imahere haraho maheresho hano Rukondo ukambuka hakurya za ntuze za
nyine zakaduwa ibintu kandi kuri side muri commune mu cyari commune musange yego technique ikaduwa ku bitaro bya gisirikare abashire namuko nabo tubazuhuze cyane abo bose abo mu kare ka Nyanza duhere busoro mayaga yose kinazi ntongwe abo bose ruhango bose turabasuhuje inyanza tugende hirya za ntyazo iwabaze cyerekiranuka hanyuma kwaje systeme technique bimurama ku buhanda gitwe bose tuzamuke gisagara gikonko muyaga memamba kigembe nyaruteja tugende ku kanyaru twambuke hakuno nyaruguru hose abo mwiviro nuko tubasuhuze mu gatunda nyabimata twagiye kibeho kivumo na kirengera kagabo na karambo aho hose twasuhuje ehe kinego na kineko kagabo na karambo yego urebe rukara no murukari aho muture dutatu tw'umujyi wa Kigali Nyarugenge Gasabo na Kicukiro yego hanyumba abo burasirazuba bose Bugesera Ngoma Kayonza Rwamagana kitabi ni kibeho hanyuma Gatsibo Nyagatare nabo turabasuhuje abo mu cyamushubati kibo mu cyahushi abo majaruguru rurindo Gicumbi Gakenke Musanze na Burera abiburengerazuba nabo nitubibagiwe Nyabihu Rubavu Rutsiro Karongi Nyamasheke Rusizi nabo ntabwo twabibagirwa ariko ture twamajyepfu twa twatuvuze ariko bumve ko nabo tubazirikana Kamonyi Muhanga Ruhango Nyanza Gisagara Huye Nyaruguru Nyamagabe abo bose tubahaye ikaze ku ikaze TV ndetse n'impanuro TV ari naratwibagiwe aba twibagiye nabo bose turabaye mbere mu izina ry'umwuka wera izina rya Yesu sasa rero gahunda ukuntu se turemera gutatu bose turasuhuje isi yose tuyihaye ikaze oya isi yose rega n'urwanda abari mu Rwanda rw'iyo ndangu muri utwo turere tw'urwanda nabo reka tubahe ikaze pasi abanyamerika turabasuhuje kandi se kuvuga birakomeye aba Australia abanyakanada abongereza abo mu bwami bw'abongereza abo mu Budage mu Bubiligi ba Jardine abo ngabo mu Budage turasuhuje ba abo bose tubahaye ikaze abantu ba bo mu Buholande irahe mu Buholande hariya ku rukiko mpuzo ku rukiko hari dusuhuza abantu tuzaje gukavara ingayo ryarirahe dusuhuza abantu bo muri Pastor Poronye kwa ambasaderi Professor Anastase Shaka dusuhuze abo bo muri Finland hahandi ariko urayi hari ibigarasha byinshi abanyarwanda beza barahari hariyo nibigarasha ariko si byinshi si byinshi kuko ari abantu ni aburunturuntu abo kwa Padri Nahimbwa nabo mu France kuko ntabwo ari Nahimana so twagiye passing sasa turagitangiye Pastor Emi nuko nguko rero Pastor Claude abameze ibintu bye ni ku murongo ngo ibigarashanye ibigarasha abanyakuri nabo nabanyakuri ubundi ibigarashanye ikarita zitabara ikarita zibara ni ikarita zibara bwana seti wa yine wa tatu wa piri sisi wa ibindi bitabara ni ibigarasha twagiye sasa Pastor Claude ikintu cyatumye rero ngira ningoga urabona amasaha nageze na masaha y'ijoro kubera ko uyu mugabo ayo Pastor ndemewe uremewe uremewe da ntabwo wumvise umuntu avuye kuzimu by'ikuzimu ndaje reka ahubwo gira vuba vuba umuntu wimurangira ok reka twinjire muri rero sasa rero uwo mugabo rero kumuntu abyanguye kubera akazi ke urumva aboneka akunda kuboneka nimugoroba cyane cyane ko ubona ko ari iminsi y'akazi na cyane cyane ko yavuze ati utagireze nsoza akazi tuze kugenda inyamata igihe cyose tugererayo nta kibazo nta maguru tugenza Yesu yagize neza yego ariko ikintu gikomeye cyane ahangaha ngira ngo tuze no kugarukaho kubera ko ni byinshi cyane hari byo yakuvuzeho abanifuze ko muhura naho ushize tugana hari cyo wambwiye nayo impamvu yende tunagarutse kuri ingingo ariko gatoya mbere yuko nda duha ijambo Pastor Emmy ni cyiye kintu rufite amatsiko guhura nawe ni cyiye kintu yende wamubwira gatoya mbere yuko yena muhaka kanya kugira ngo agire nawe icyabwira abantu badukurikiye basi nakubeshye jewe icyo nari mfite amatsiko ni ukubona uyu mugabo niba ari umugabo niba ari umusore ntabwo mbizi n'umugabo n'umugabo ubwo natwibwira nibyo hanyuma ikindi nibwo bwa mbere isura yanjye yaribana nawe amaso kuyandi ikindi nta nimero ya telefone yewe ntunga hanyuma nabonye ikiganiro cye kuri cano yitwa ngo iyo kwa Pascal uriya mushuti wa Theo nibishaka ikagugu hari kera ubwo ngo ngo ni imana cyangwa yitwa imana irahari hanyuma nongera kubona ikiganiro cye ku Mpanuro TV wagikoranye na Sam Gakire mwamukoresheje mwamostinse ahavuga ko yagiye ikuzimu ubwo turatangiye twinjiye mu kiganiro
siko bimeze yagiye gushaka imbaraga n'ubutware bwo kugira ngo akire abone imbaraga z'amavuta zo guhana no gusengera abarwayi ndakwakiriye muri urugo ndakwakiriye no kuri channel y'ikaze n'imanuro yaguhaye ikaze yaguhaye karimo witwa nde uri umugabo urubatse ntiwubatse oya nushaka usubize ndagufata oh nta kibazo ndabasoje mwese abakunzi b'ikaze TV Rwanda ndetse n'impanuro na Moriya TV mwese Moriya TV bose bageyo turabasoje mu izina rya Yesu tunezerewe imana kuko ariyo iba yarapanze gahunda kugira ngo abana b'imana bahure nitwa Emmanuel Hategeka Imana habura gato Yesu arakora ingaragu nejeje n'Imana rero kuba ngeze hano by'umwihariko hani wawe Pasteur Claude hani Nyamata iwawe nashimiye Imana rero kuhagera rwa rugendo rutoroshye twarindire ko dusoza akazi rero kugira ngo tubashe kuba twabageraho murakoze kunyakira uri ingaragu wabaye pastoro ryari 2018 abantu bashobora kubona Pastor Emmy bakibaza bati Pastor Emmy ninde ni muntu ki Pastor Emmy avuka hehe kuko buriya Paul yaravuze ngo muri ibyo yaravuze ngo nta soni afite ngo kireke izibyaha bye ngazajya ahora yirata umusaraba wa Kristo ubundi Emmy akomoka he Emmy akomoka mu karere ka Nyamagabe umurenge wa Kibumbwe hasi aho ngaho muri Nyakiza muri Nyakiza aho ngaho niho nkomoka niho nakuvukiye niho nafatiye indangamuntu Emmy n'uwo nguwo Emmy umuntu ashobora kwibaza ngo wabaye pasiteri ryari muri hetorero wimitswe nande mbo turashimira Imana yo iba yarakoze iryo zina nahawe umurimo w'Imana Imana impamagaye kuko igihe cyose Imana itoranyiriza abantu kugira ikizabakoresha abantu ntibabyibazeho ngo kuki yabaye umusore kandi ari ingaragu kuki yabaye pasiteri sorry kandi ari ingaragu ubundi umuhamagaro ni wo kugira icyo uzaba cyo iyo ufite umuhamagaro n'abantu bakawukubonamo nta kikubuza kuba watoranywa na n'ikikubuza kuba wakorera Imana 2018 rero nibwo nimitswe mpabwa muri itorero umushumba wuhe kuko niba atari ibanga ntabwo wahisha umubyeyi ntabwo wahisha umubyeyi nabivuzeho mu minsi yashize ariko nahandi ariko ntabwo ari iwacu oh nta kibazo turabivuga na nimikiwe rero muri konwe itorero rya Spark SPAC rikora nka DPR rikora nka DPR umupastor wanjye yitwa Emmanuel n'ubundi aturakonga amajyahe ni hariya n'ubundi Bukavu Bukavu SPAC Bukavu Bukavu niyo ngiyo rero nuko umurimo w'Imana wakuze muri jyewe yego uyu munsi wa none tubona ikiganiro ku Manira Hari TV niyo cano ya mbere wakoreye ikiganiro gisina nakita yo kukireba ahubwo abantu bakomeje bakinyoreza bati ikiganiro kiri cyakibonye nti narabutsweho ariko bati wiyumvise mu ntireka da bati wumve ku munota uyu n'uyu ikiganiro gisoza nongera kukubona ku Manuro TV ndetse n'urugendo online TV bwana Pastor Emmy uyu munsi wa none umushumba ajya kukwimika witoro rya SPAC muri Kongo Bukavu wari umuntu warukijijwe cyangwa se wakoranaga n'imyuka mibi wagira ngo wiyoberanye mu isi y'umwuka wera mbo nari nkijijwe ndetse ndi n'umukozi w'Imana kuko n'ubundi najyagayo muri ibyo bice kuvuga ubutumwa bambonamo umuhamagaro rero bifuza ko twakorana umurimo w'Imana barangije bamshyira kuri iyo nshingano ntabwo nahatinzemo cyane naje kwambuka rero ngaruka mu rwambyaye kuko ntabwo namaze igihe kirekire kuko n'ubundi navuga najyagayo mu buryo bw'ubutumwa hanyuma nkagaruka n'ubundi ntabwo natindagayo yego
Sepake ni itorero rimeze urebye ni ADPR yo mu Rwanda, Pentecoste of Rwanda ADPR. Sepake yo muri Congo na ADPR ni itorero rimwe, nuko hamwe bayita Sepake bitewe n'igihugu icyaricyo ni inyito y'igihugu itorero riba ribarizwamo, ariko tuzi gukora nka ADPR. Twabonye ikiganiro kivuga ngo waba urumwe mu banyoye amaraso ya nyakwigendera Pastor Theogene Inzahuke, ariko kandi tukibaza Pastor wo mu itorero rya Sepake ry'umwuka wera, ni gute winjiye mu isi y'umwuka mubi y'ababisha y'ikuzimu? Imyuka mibi yatangiye gukorana nawe ryari? Natangiye gukorana n'iyo myuka 2021 nibwo ninjiye muri izo mbaraga, kuko nabonaga mvuga ubutumwa ariko bikambyarira umusaruro muke. Mwirari rero ryo gushakisha ubutunzi n'ubwi n'iby'isi, yego. Ubundi abantu benshi barabizi ko bavuga butumwa bakunda kuba ari babandi bakenye bambara ipantaro imwe, gutyo nubwo nari narimitswe kuri izo nshingano ariko ntabwo byari bitaraza neza. Icyo gihe rero nibwo ninjiye muri iyo myuka yo mwijima, nkorana nayo ariko ubu ntabwo ngikorana nayo, narahindutse, nahinduriwe kuvuga Kristo. Umuntu ashobora kwibaza ngo Emi ni yinjiye mu myuka mibi ryari, yayinjijwemo nande? Kuko umuntu wese ntashobora kujya mu nzira atazi, umuntu wese anyura inzira azi, iyo atayizi arayiyoboza. Nire muntu wari usanzwe uzi uburyo bajya ikuzimu mu myuka mibi, cyangwa se hari umuntu wakuyoboye? Niba yarakuyoboye yabarinde? Ntabwo nari nsanzwe njyayo, kuko nari nsanzwe ndi umuhanuzi n'ubundi w'Imana. Ubwo ngubwo naje guhura rero n'umuntu umwe mu bakozi b'Imana wo mu Rwanda, cyangwa wo mu Rwanda, Inzahuke, hanyuma tuganiraho. Inzahuke niyo mwahuye? Inzahuke, Pastor Theogene. Tuganiraho rero kuko twari duhuriye ahantu mu Butare, tubiganiraho ngira ishyaka ry'ukuntu mbona ubutumwa bumeze, ariko nanjye nk'umubwiriza butumwa nkumva nkwiriye gusenga ndetse no kubana n'Imana, ariko nkavuga ngo ni gute nanjye umuhamagaro wanjye wakura ukamera gutya? Ubwo rero ndege ndamubaza umuntu wisanzwe w'umuvuga butumwa mugenzi wanjye. Mwari muhuriye mu ivuga butumwa? Ari wowe nawe ninde wari wa hostinzwe muri icyo giterane? Wari umuvuga butumwa ukomeye? Niwe wari watumiwe nyine nk'umuvuga butumwa ukomeye. Wowe wari wahaje nkande? Nge nari nahaje nk'umukozi w'Imana, ariko nanjye natumiwe, natumiwe n'abandi bakozi b'Imana bagenzi banjye. Ubwo rero nuko naje kubona rero uburyo yigishamo, numva afite ishyaka nanjye ryaho nzagera. Nk'uko umuntu wese ashobora kuvuga ngo iriya modoka nziza nayitunga gute, uriya mwenda mwiza nawambara gute, hanyuma nuko rero naje kwegera mbaza uko ivuga butumwa rikorwa. Rero baza kumpa umurongo ndetse n'umuyoboro, ariko abanza kumbwira ati nta byinshi twaganira, ni imbaraga z'Imana gutyo, ariko nza gukurikirana ndetse bazana wabanza kubanza kunyiyaka, ariko tuza kugeraho turahuza nyine, yumva ko agomba guhura nanjye tukaganira. Twarahuye turaganira, rero tumaze kuganira ambwira ko nyine bitakunda utari muri icyo gisata cy'umwuka mubi, niko nabivuga, cyangwa se imbaraga zindi mbaraga z'umwijima, izindi mbaraga z'umwijima. Icyo gihe mwari mu itorero atumirwa i Butare, nawe utumirwa i Butare, yari itorero rya ADPR cyangwa ni itorero rindi ritari ADPR? Ntabwo hari muri ADPR i Butare. Ntabwo hari muri ADPR, ariko mumbabarire ntabwo ndaza kuvuga yenda se ayo matorero kubwa impamvu z'umutekano wanjye ndetse n'uw'iryo torero. Yego. Uyu munsi wa none umuntu ashobora kwibaza ati Pastor Theogene mwari musanzwe muziranye cyangwa mwahuye uyu munsi? Ntabwo nari nsanzwe nziranye nawe, ahubwo abantu barabibonaga ko ari umuntu wisanzura ku bantu. Emi, ndashaka kukubwira ikintu kimwe. Pastor Theogene yewe nyakwigendera twari dusanzwe tuziranye, yewe ni wanjye gasanze yigeze kunsurayo
nka kabiri ahanyura atambuka kuko nari ntuye hafi n'umuhanda yatambukaga gasanze yerekeza abatsinda kagugu cyangwa se yerekeza za birembo kinyinya kami gutyo bitewe nahagiye twarasuhuzanyaga niwe mu rugo nagiyeyo madamu we aranzi ko je batari bwambwire ibintu bisa nk'ibyo ni gute yakugira icyizere umunsi umwe gusa muhuye akakugira icyizere je twamaranye iminsi atarigeza bimbwira ubundi buriya nge icyo kibazo ntabwo nakimenya sinabona n'uburyo mwisanzuranagaho wasangaho utaragize ishyaka ryo kumubaza cyangwa se birashoboka yuko bitabwirwa buri wese ibyo kibazo ntabwo namenye uburyo nagisubizamo ariko njyewe ndivuga nkanje ibyawe nawe nuko mwari mubanye ntago mbizi uko twari tubanye nakubwiye ko nagiye mu rugo iwe madamu we nabona iki kiganiro aranzi nagiyeyo aranzi rwose twahura n'abandi bashyitsi batari n'aba badeper b'abadvantiste bo kukiwe ndibwira turaganira madamu aratwakira ariko twari tunasanganywe tuganira rimwe na rimwe tugahura kansuza atwaye imodoka ntwaye imodoka umwe akaba yahagarara undi agahagara tugasuhuzanya turi mu modoka twese ariko mu bushuti twa dufitanye iryo banga ntaryo yambwiye niba ryarihari koko wowe ndibaza ngo umuntu muhuye umunsi umwe wamubwira gukora ikintu kidasanzwe umuntu mumaranye igihe n'igihe utaramubwira icyo kizere emi cyaturutse ibyo bintu nabigusobanuriye nanjye uko twahuye ntabwo ariko twahise twinjiranamo ahubwo mu minsi itandukanye nyine twagiye tuga ese mu rugiwe umuntu yakibaza ngo wari uhazi ngiye mu rugiwe ntabwo nari impazi ntabwo nari impazi nari ntaragera igihe njyayo wari utaragera igihe ujyayo hanyuma nyuma yaho Pastor Theogene twamubonye mu binyamakuru bitandukanye bya social media abwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana mu nsengero zitandukanye haba no muri Anglikani no mu zindi church yewe memu ni wabo muri ADPR afata abana b'inzahare bo ku mihanda bitwaga za mayibo icyo gihe bakura mu mihanda avuga ukuntu Yesu yamugiriye neza ese iyo wubaha umuntu ushobora kumusimbuza irindi zina ry'undi aho wakabaye ariwe wubaha ni gute ari kuvuga izina Yesu kandi hari undi bari Yesu yakoreraga bari Yesu ari kumwemera akavuga Yesu Kristo mbo uburyo imyuka y'abadayimoni ikoramo iyo wahawe izo mbaraga kuvuga Yesu ntacyo biba bitwaye kuko bakwambura ubushobozi bwo kumuvuga bikurimo ahubwo kamuvuga bitakurimo ni bya bindi Yesu yavuze ngo nimwumve imbere mwa nkozi z'ibimwe sinigeze kubamenya bati twahanuraga mu izina rye twabwirizaga mu izina ryawe nakababwira ati mwumve imbere sinigeze kubamenya uko bimeze iyo wamaze kwinjira hariya njyewe umbonye umbona nk'umuntu ukijijwe nk'umuntu usenga ndetse unasanze ndi kuvuga Yesu wakumva ko ari igihe umuntu wa mbere uvuga Yesu muri iyi si kubera ko ni mba ndi na umuntu aho kera hashize nyine umuntu yabaga ari muri izo mbaraga rero ubushobozi bwo kuvuga ngo uvuga Yesu ngo ntabwo ngo yabakorana n'imyuka mibi ibyo n'ukubeshya n'ugufitira kw'abantu uyu munsi umuntu ashobora kwibaza uvuze ko ari we nyakwigendereza huke wakwinjije muri Neriminati ubwo ni iki byose ni kimwe byose ni kimwe umuntu yakubaza ngo ni iki waba waragezeho nyuma yuko ugiye muri Iriminati cyangwa ugiye muri igwa kuyeyo ni yihe umuntu yavuga ati dore ibyo ntunze ni ibi kugira ngo tumenye ko koko wari waragiyeyo mbo bo byukuri iki ndakivuga neza gutya ntabwo nari maze igihe kinini na urabyumva kuva 2021 kugera muri uyu mwaka urangiye urumva ntabwo ari igihe kinini ntabwo ari igihe kinini cyane ariko ibyo nakuragamo nari ntaragira ku bintu byinshi cyane urumva nibwo nari ngitangira ntaragira n'ubushobozi buhagije bwo kuba natumwa ahantu hakomeye ariko babashaga nyine kumpa icyo nifuza nko kunezerwa nk'uko cyane cyane irari ryari ryanjyanyemo cyane ari ry'amafaranga no kumva hari ibyo nakora nyine bijyanye no mu mana amafaranga uyu munsi wa none umuntu yakibaza ngo Pastor Theogene turamuzi yaramaze kugera kuri byinshi ariko kandi uburyo abibonye turakuzi
nk'ikibanza yubatsemo inzu yakiguriwe n'abakunzi ba Isimbi TV bara bakunzi biwe nyirizina yababwirizaga ubutumwa bwiza akababwira ubuhamya bwe uburyo yari mayibobo uburyo yararaga ku mihanda uburyo yari inzahare ibintu nk'ibyo abantu bakabonaho Imana ikura bakamufasha ko tuzi ko byinshi abikuye muri izo nzira ni ikihe kintu wabuzutubwira uti iki niki buriya mubona cyaturutse aho ngaho ntabwo nje ku hano kugira ngo kire hanze umutungo wa Pasteur Théogène ahubwo njyewe ndi gutanga ubuhamya ndi gutanga ubuhamya nkanje nk'ibyo nabonye cyangwa senzi sinabitumwe n'umuntu cyangwa bitumwe n'ikindi cyangwa kuzindi nyungu mbirimo nko kugira ngo nerekana ko imbaraga z'umwijima zihari kandi ziriho kandi nkerekana nkaba nshaka ko Yesu nari naratakaje agaruka mu mutima wanjye rero uburyo mubizimo nk'ibyo yakuyemo ibyo ntabwo ndi hano gutangaza umutungo wa Pasteur Théogène cyane ko ntabana na masi ya nk'umugore we cyangwa se ngo mbe mubo mu muryango we uburyo yenda se amafaranga yakoreshaga njyewe ibyo ntago nabimenya sinzi n'umutungo we icy'ingenzi ndi hano nivugira imbaraga za Yesu kandi abantu banyumve neza ntabwo abantu bashobora kwibaza ngo kubera iki uvuga ku muntu wapfuye ariko ntabwo turahagera naruhukire mu mahoro aho ari ntabwo rero ari ukuvuga kuri we gusa ngo tuvuge ngo kubera iki abantu bibaze ngo kubera iki ari we ari kushyira mu ijwi kandi atagihari si ukubyutsa ibikomere si n'ikindi ahubwo ndimo ndivugira imbaraga z'Imana njyewe umuntu ashobora kwibaza ati Emi Pastor Emi wa uvuga ko wahuye na nyakwigenda Pasteur Théogène muhurira ibutare mu kare ka Huye mu itoro rimwe utatangaje izina ariko nyakwigendera wavuze ko urumwe mu banyweye amaroso ye kandi uvuga ko yari we wakwinjije muri iyo myuka mibi kuki umuntu yakibaza ngo kuki akiri ku isi utatamaje Théogène mu gihe yajyaga muri za social media avuga imbaraga z'Imana kuki utamutamaje mu gihe wabonaga ko ntacyo urimo uragira uvuga uti ntababeshe uwo mubona agenda gutya witwa kanaka tumuzi nk'umuntu tubana mu myuka mibi mbo impamvu ibyo ngibyo ntago ari ibintu nari kuzana ngo mite ntangaza uko nange nari nkiriyo nange nari nkiriyo ntabwo rero nari kujya kumena amabanga kandi nkiri n'ubundi gukorana n'imbaraga z'umwijima ahubwo impamvu uyu munsi twafashe umwanzuro cyangwa muri iki gihe twafashe umwanzuro wo kuvuga ngo reka twitandukanye n'imbaraga z'Imana aho ntiturahagera ndacyaza nyakwigenda Pasteur Théogène inzahuke yagiye gufata abashyitsi bari bavuye muri Leta Zunze za Amerika I Kampala arimo aragaruka yakoreye accident mu karere ka Kabare mu district nyine ya Kabare hafi y'umupaka w'u Rwanda Katuna wowe wari uri mu Bugande mu buryo bw'imyuka mibi wari wagurutse ujya mu myuka y'u Bugande cyangwa se byagenze bitamaraso yanywe yaryari wayanywiriye hehe uburyo bw'isi y'umwijima buryo ikoramo ntabwo bigenda diregite ngo nkanje mbe mpari ariko ku bw'umyuka y'abadayimoni abadayimoni nyine bari bahari iyo myuka nyine yari ihari uyu munsi wa none twicaranye abantu bari bubone bati ntabwo nge ndigeraho kuko nange wavuzemo ndashaka kuza kukubaza wavuze ko wanyoye amaraso ya nyakwigendera wayanyoye uti wayanyoye usinziriye wayanyoye ukanuye ni umuntu wayadashyara yaguha ni umuntu wayoye ku butakara yaguha akoze aksida wayanyoye ute mu buhe buryo kuko abantu bakeneye kumenya ngo wanyoye amaraso ute nyirizina sobanura abantu kuko bari nkora kwibazaho byinshi mbo iby'umwuka byumvwa n'abanyamwuka umuntu wese wanyumva azi ariko n'abanyamategeko bashobora gushyira mu mategeko ati yanyoye amaraso ndakeka ko ibyo yenda se nabyo birashoboka ariko nanone ntibishoboka ntabwo ndi satani ntabwo ndi satani ahubwo njyewe natanze ubuhamya bw'ibyabaye mu isi y'umwijima itari mu buryo bw'umubiri kuko pasteur yanyoye wari uryamye iwawe urasinziriye urotuyanywa
erega ngiye ndagira ngo menye shitani yaragufasha kujyana mu isi imyuka uryamye cyangwa nyirizina wari warinjiye ugikuzimu hari uburyo wajyaga kuzimu uciye mu marimbi cyangwa handi kuko nk'umwari Rebeka yatanga guhamya ko bari abantu bajyaga kuzimu bakajya mu marimbi bakamunukira mu marimbi wowe ubundi ugikuzimu wamanukiye na umuntu wese nkuko abo bumwari Rebeka babitangaje uko imyisi igenda ihita nuko isi y'umwuka w'Imana yubakwa na Satani nawe agenda yubaka umwuka we ndetse nuko abigenza iyo uburyo rero bigenda iby'isi y'umwuka w'Imana ugenda uhinduka n'iby'umwuka wa Satani ukora bigenda bihinduka iyo hari umuntu uzamutse akagira amabanga ahishura Satani afungura uwundi muryango bo hari abantu koze b'Imana benshi bapfuye tuzi bapfuye ntabwo turi buvuge ngo kanaka abantu bashobora kwibaza bati Pastor Theogene yari umustari yari umuntu uzwi cyane twabonye umudamu waje asa n'uwe mwifotorezaho avuga ko yamuteye inda kandi amubeshyera kubera ko yari yarapfuye twabonye paza twabonye uwitwa Noheje ubundi aza avuga ati yewe nabonye narose mbona mama pasteur wa Nyanasiya yicaye ahantu apfukamye afite amarira menshi mbona impeta imbere ye ndagenda ndayimwambika mu buryo bw'ukubeshya bwo gutwika bwana Emmy aho abantu niba gufata nk'umutwitsi uje gutwika kandi wibeshyera ngo wanyoye amaraso nayo wanyoye mbo abantu ntibamfate nko gutwika kandi kuri rya jambo rivuga ngo kunywa amaraso navugaga imyuka y'umwijima imyuka y'umwijima mu myuka y'umwijima ubundi usibye no kuba buhamya bwatambuka gutya n'ubundi iyo umuntu apfuye ubutaka bwose bunywa amaraso ubutaka bwose bunywa amaraso umuntu aragenda ntagiye kumwumva abadayimoni babuzuye aho ngaho kubera ko umwuka ujya aho ugomba kujya n'umubiri ukajya aho ugomba kujya n'amaraso akajya aho ugomba kujya iyo ari mu myuka ya gipagani rero cyangwa y'umwijima ari amaraso iyo kumpanuka nka kuriya mbega haba hari umudayimoni ushinzwe guhita ajyana ya maraso ntagaragare ubwo abantu bazatubwira hanyuma ariko ntabwo gene banyumve neza numvise n'abatangira gukora ibiganiro bitandukanye ngo uretse wibyina mbere y'umuziki numvise utangaza uti Claude Pasteur Claude Niyonzima ari mu bantu twagerageje kuraha ufata ariko aratwangira we na Pasteur Rutayisire Antoine Docteri ati ndetse nanagerageje kujya kwa Rutayisire ni kwa Rutayisire wagiye ku rusengero cyangwa n'izindi nsengero wavugaga ntabwo ari nuko ari we mu rugo ahubwo ni mu rusengero kwa Pasteur Rutayisire watanze amaturo wamukoze mu biganza byagenze bite nyine missionari mfite yari yo kugenda ngiye nyine gutura nkagenda ngasuhuza Pasteur Rutayisire kuko n'ubundi uko nkuko bisanzwe ntabwo wasanga Pasteur ku ruhimbi ngo musuze cyangwa ari ikintu giye kumwongorera ngo yange kugusuhuza umusuhuje ni iki wumvise mu biganza bye sorry gatoya ntabwo nigeze nsuhuzanya nawe kuko nyine nari namutumweho misiyo nyine irapfa nari bugende nkamusuhuza namara kumusuhuza ubwo nyine mu buryo bwa Satani byari kugira uko bigenda nyine byari kugira uko bigenda ariko kubera isengesho ryari rihari n'amasengesho bari bafite ntabwo nyine byashobotse yuko iyo misiyo nyigeraho umuntu ashobora kwibaza ati wasanze ari itorero ryejejwe ryangirikani cyangwa hari ikindi kibazo wabonye mbo ahantu hose iyo hari umwuka wera ahantu hose iyo hari umwuka wera izo mbaraga nyine ntabwo zikora rero nibishaka yavuze ko bakiriye abantuze abatinganye avuga ko atari itorero Imana ikemera wowe wasanze ryemewe itorero rya ngirikani se njyewe ndi hano nk'umuvugabutumwa cyangwa se nk'umuntu uri gutambutsa message z'ibyo nabonye by'amatorero yemewe nta toro na rimwe ndi gusenya nyine iyo nkubajije nibishaka yavuze ko bakiriye abatinganyi muri angirikani wowe uhageze nk'umunyamyuka mibi
wasanze rihagaze rite watsinzwe n'imbaraga za kuko kunya ngutsindwe n'imbaraga zaryo nuko wasanze rifite imbaraga kurusha imyuka mibi no kuvuga ngo ntabwo ndi kuvuga itororo ryose ry'abangirikani ahubwo ndi kuvuga iryaho nagiye aho narimpagaze aho ngaho rero nahasanze umwuka w'Imana ubari wumbuza kugira gute gukora izo gukora ibyo nari natumwe Pasteri nyakwigenda Teogene iryo torero uvuga yaribwirijemo kukiwe imbaraga z'Imana zirwanya imyuka mibi zitari zimuriho ko bamwakire nk'itororo ry'umwuka wera ubushobozi yari yahawe bwari ubwo kujya ahantu hose Okay. Tugenda jyewe sindahura nawe tuhuye nawe uyu munsi nibwo twicanye mu kiganiro nta nimero yanjye wagiraga nta nimero yawe nagiraga niki cyatumye imbaraga zanyu zinanirwa imbaraga zanjye zindimo z'Imana kandi tutarigeze duhura ntabwo zari zacu ahubwo zari z'abadayimoni zari z'abadayimoni mu isi y'umwuka kuko nkanjye ugenda mu muhanda iyo by'isi y'umwuka nyine ubwo byabaga biriyo nanjye nabaganda bishatse kuvuga ngo rero wowe ongera umbaze neza numva jyewe wavuze yuko ngo mwantumweho kugira ngo mumpege mu myuka yanyu y'abazimu y'imyuka mibi hanyuma musanga ngo ndi umunyamasengesho iyo ndi kuri kamera uko abantu babona kuri kamera ntabwo inyuma ya kamera ariko ndi ngo ndasenga wasanze sengera hehe kugira ngo umenye yuko senga kugira ngo mbananire mbananize mwabonye senga he nari mu yahe masengesho sengera hehe mbo uburyo byagenze twe abadayimoni nyine ukuntu babonaga babonaga nyine wabasha kuba nawe uramutse ufashwe wabasha kuyobora nabandi bantu benshi kuko bakubonagamo imvugo zatuma nyine abantu ushyikizayo nabandi benshi batandukanye ushobora kwigarura imitima ya benshi hanyuma birangira mbananiye hanyuma rero biza kurangira byanze mu isi y'abadayimoni mbo iyo misiyo narayibwiwe ko yabayeho ariko ntabwo ari nge waje muri baba pastor 10 nibo harimo boherezwa kuri we cyangwa hari abandi na muri iyo myuka 10 hagombaga nyine kuba harimo abajya gukora bitewe nabo bapanze uwo munsi uyu munsi wa none abantu baribaza bati Emi pasteri Emi ugarutse mwivuga butumwa ni Imana imutumye yasaze mu mutwe yapayutse bite ese tumwizere dute niba yaragiye ari pasteri mu myuka mibi akaba agarutse yitwa pasteri turamwizera dute abantu bakwizera bate kandi wari pasteri n'ubundi ukabivamo ukajya mu myuka mibi ukabugarutse ntabwo ndi hano nk'umuhagararira binyoma bya satani ahubwo ndi hano nk'umu kozi w'Imana kandi wahindutse kuba nari pasteri nkajyayo umuntu wese agira imbaraga nkeya nta muntu utagira imbaraga nkeya mu buzima icyo gihe nagize imbaraga nkeya kuko numvaga n'ubundi ndi gusenga ariko nkabona bidahinduka ngira imbaraga nkeya rero ariko uyu munsi narahindutse noneho nagize imbaraga nagwije imbaraga nkuko bibiliya ibivuga uwo mwana arakura agwiza imbaraga z'umutima nagwije imbaraga rero nagwije imbaraga zo kubana n'Imana ni nayo mpamvu ninjiye mu bihe byo gusenga Uwiteka Imana ampa imbaraga ze ashyiraho uburinzi bwe ashyiraho n'ubudahangarwa bwo guhaguruka nkagira gute nkasenyera sekibi n'imigambi yose uyu munsi turakubona uragira uti nje gusenya imyuka mibi y'ikuzimu nje gushenya imbaraga za satani kandi ukavuga ko hari abandi bakozi b'Imana bitwa ko bakorera Imana ariko bakorera shitani witeguye kubatangaza cyangwa ntabwo witeguye kubatangaza mbo ibintu byose ndi gukora ndabihabwa amakuru mo n'Imana Imana ni impereza amakuru yo kubitangaza nzabitangaza ariko kandi umwuka byanze kubwa impamvu z'ibyo Imana yishaka gukora nabwo nta wabindenganyiriza
Imana itumye umuntu imutumana ubasha n'ubushobozi. Yesu yaravuze ngo yatumye abigishwa aravuga ngo nuko mugende ngo kandi ntihagire utwara impamba cyangwa umuguro w'impeto kuko ibyo muzambara muzabisangayo, ibyo muzarya muzabisangayo. Kuki wowe udahagara mu butware n'ubushobozi ngo uvuge uti jyewe kama mbaya mbaya nje gusenya imirimo yose ya Satani? Kuko Yesu yaravuze ngo icyazanye umwana w'umuntu ni ugusenya imirimo yose ya Satani. Kuki wowe udasenya imirimo ya Satani ukavuga uti ukagenda ubebera uca ku ruhande nka cya gishimbo cy'ikigo? Oya, ntabwo ndi kubebera nca ku ruhande, ahubwo nkuko nabivuze abantu babyumve kandi ndizera neza ko nubwo isi y'umwuka iriho hari y'umwuka mubiriho hariho n'isi y'umwuka w'abantu b'Imana. Uko rero tuzajya uko abambona barushaho kunsengera ndetse n'abanyumva barushaho kunsengera, nanjye ubwanjye nsenga Imana izanshoboza byinshi. Ntabwo rero ndi kubebera cyangwa ngo ce ku ruhande yo kugira ngo mvuguruze imigambi y'abadayimoni, ahubwo ndahamya neza bizagenda neza kubw'imbaraga z'Imana. Uyu munsi wa none abantu bari kwitegereza barakureba akavuga ariko uyu mutipe ntabwo uyu mutipe aje gushaka views. Uyu si views aje gushaka nyuma ya Noheri byo kurabagirane waje avuga ko ashaka kurongora Asia, nyuma ya nibishaka avuze ngo Noheri muhungu wanjye ndakwemera Benura ntakoze muri buyu sibuye ritameneka Benura, nyuma y'abandi n'abandi ibintu nk'ibyo bashobora kuvuga bati uyu we ni gatiki tumwizere dute? Uyu bite ntaje gushinga cano kugira ngo atuzamukire hazamukire kuri iryo zina ni ukubera iki? Wowe abo bene abo wabasubiza iki? Icyo nasubiza abantu nkabo ni uko baba batarasobanukirwa neza umwuka w'Imana. Ariko ntabwo ndi gushinga amacano kubera ko bimaze n'igihe kinini narashinze cano, ntabwo yabishinzwe none. Yabimaze igihe kingana iki? Maze nk'imyaka igera muri ibiri gutyo. Ariko niyo Moriya TV abantu bazabire abantu abantu urimo urabwira abadogiteri abaprofeseri abadogiteri muri teoloji mu bya bibiliya bakomeye aboroshye n'abakomeye bose urimo barimo barakureba. Oya, nta kibazo. Hanyuma bwana Pasteur Emmy, jyewe nitwa Pastor Claude Niyonzima, Imana ifite PS. Munkurikirane ku Ikaze TV Rwanda, tugendane, muze dukomezanye urugendo. Impanuro TV turi kumwe. Uyu munsi nabonye Pastor Justin Hakizimana yaryamye ayicaye araryama yambaye ikanzu ya Kisilamu. Aravuga ati ni ukuri kw'Imana uriya mukaritasi uriya mukaritasi bamukone bamufunge. Ariko leta y'u Rwanda ntabwo ikona, inzego z'u Rwanda ntizikona. Numvise n'uwitweze cyari bose babivuze. Wowe uyu munsi wa none y'abantu bagusabira gukonwa ukaba inkone, urabivuga iki ko bavuga ko ushobora kuba uri murabeshye? Mbo jyewe ndi gukorera Imana, nta gihe mfite cyo kugendana cyangwa cyo kuvuga ku macano no gutukana. Ubundi inyungu babifitemo kumva nakonwa nibazikomeze, ariko ngendi mu murongo wo gukorera Imana no kwivutandukanya n'imigambi yose y'abadayimoni. Ndi mu mwanya wo gusenga, rero nta gihe mfite cyo kutongana na bajiste, nta gihe mfite cyo gutongana nabo ba Ezekiyeli. Ndi mu mwanya w'Imana, nibakora ibyo bashaka. Ibyari bunayo ntabwo ndabikubaza, ibyo nabyo ndaje. Nta kibazo urabimbaza, ariko ikisubizo kiriho aho ngaho, nta gihe mfite cyo gutongana nabo ba Ezekiyeli. Baragira bati ushobora kuba hari abantu mwakoranye agatimu cyangwa se agakipe ko kugira ngo uze wandagaze izina rya nyakwigendera umukozi w'Imana, Pastor Nyakwigendiza Hukimana Mutuza Heza, imuhira ukuri dashira. Abacu bapfuye, abacu basinziriye bizeye, tuzababona ku munsi w'umuzuko. Imana izadushoboze, nawe azabonekamo, turabyizera. Hamwe n'Imana byose birashoboka. Wowe uyu munsi baragusabira ko ribu yagufata ikagenza ibyaha biri muri wowe, urabitekereza iki? Niki wabasubiza abakozi b'Imana bagenzi bawe Ezekiyeli na Juste n'abandi ba Noheri?
Mbo umuntu iyo yaguye ntabwo asobanukirwa umwuka w'Imana. Urashaka kuvuga ko baguye? Umuntu iyo yaguye, reka wumve igisubizo cyanjye neza. Umuntu iyo yaguye ntabwo asobanukirwa umwuka w'Imana, nta nubwo asobanukirwa kw'imyuka mibibaho. Impamvu batera za komiti zitandukanye nuko batazi uburyo Satani akora, ntago babizi. Ariko uko babivuga niko babitekereza, ariko ntabwo ariko ibi bintu bikwiye kugenda. Icyo mbitekerezaho rero, amategeko ntabwo ahanira umuntu watanze ubuhamya. Kandi ikindi, nta muntu wigeze ubona nambuka umupaka ngo nambuke ngende Uganda. Ya mpanuka yabaye, abantu bose barabizi urupfu, nyakwigendera Theogene yapfuyemo cyangwa sinzahuke, ntabwo nigeze nambuka umupaka. N'imodoka yamugonze ntayo nari intwaye. Ntayo nari intwaye ku buryo bavuga ngo uyu muntu nibamugenze kuko yishe umuntu. Nge ntago nishe umuntu, ahubwo imyuka y'abadayimoni irica. Ubwo ngubwo nibansabira gufungwa cyangwa n'ibindi bitandukanye, kereka ubwo ngubwo bazafate roho zose z'abadayimoni bashaka ahantu bazifungiranye. Pasteur Justin Ezekeri nyakwigendera akitaba Imana, baravuze bati Pasteur Theogene baramutambye, ntabwo ari Imana imucyuye. Waba wari uri kumwe nabo icyo gihe ko nabo bakoze ikiganiro bavuga ko atari Imana imucyuye? Oya, bariya ntabwo mbazi, nta nubwo nziranye nabo, nta n'uwo ndahura. Ntabwo wigeze uhura nabikuzimu? Nta muntu ndi gushaka kuvuga. Nta muntu ndi gushaka kuvuga yabo ba Ezekeri cyangwa abo ba Juste, ariko umwuka w'abadayimoni uriho muri YouTube uriho, ndetse no mu nsengero uwo mwuka w'abadayimoni uriho. Rero bo mu ruhande rwabo bafite uko biyumva n'uko babana n'Imana. Bwana Emmy, tugewe ibibazo byanjye bisa n'ibirimo biregera ku musozo, tugasubiza studio Pasi Kwizera wa muyobozi wari uyoboye ikigo. Ntabwo ndaza Pasi uyu munsi wa none. Abantu baribaza, twabonye komantere zivuga bati uwo Emmy Emmanuel ubabeshya, afite umugore n'abana babiri, n'ubu turi kumwe. Bwana Emmy, waba warigeze umugore mugatandukana, warishingiye, nyuma uravuga uti iyo umuntu yishingiye bameze nk'umusambanye, ariko ukaba warabyaye abana si icyaha, kubyara si icyaha, icyaha nicyo warakoze uhura n'umuntu. Waba warigeze ubyaraho byibuza ukavuga uti mfite umwana, kugira ngo abantu babimenye hakiri kare, ubuhamya bwatarashatse utarashyize mu rugo nabyo ubisobanure, kugira ngo abantu bamenye neza batazakwangiriza ubuhamya, ejo tutazabona umugore aza hariya kuri kamera, kuko business iyo bavuze ngo showbiz ni ukuvuga ngo ni business, ni ubucuruzi. Ni gutangaza ejo Pasi ubonye yakiriye umugore wateye inda, avuga ati dorore uriya yari umugabo wagiye tubana mu nzu ntabiyoberanyeho. Wabyumvise neza, azanye n'abana. Icya mbere ni ukumubaza, zana ibipapuro byanditseho Emmanuel ko ari papa w'abana, akabizana. Zana bavukiye mu iyo bitaro, akabizana. Urumva ibimenyetso biba byagaragaye. Ese koko wigeze ushaka umugore utabana, mwaratandukanye, abana babiri barahari cyangwa ntabahari? Njyewe ntabwo nigeze ntabana. Yego. Kandi ndi hano nk'umukristo uvuga ukuri. Yego. Uvuga ukuri, kandi n'ibibazo by'umuryango wanjye ntabwo ndi kubizana muri social media. Oya, ariko ufite umuryango wabivuga? Rero ndi hano nk'umukozi w'Imana ndetse n'ubutumwa bw'Imana. Mfite uwo twabyaranye, ariko nta muntu nasezeranye nawe. Twabyaranye umwana umwe babiri. Twabyaranye umwana umwe w'umuhungu. Nta wundi mwana wa kabiri? Nta wundi mwana. Yaba yarashatse cyangwa ntirashaka? Ntabwo ibyo mbizi, kuko ntabwo mbana nawe. Yego. Ntabwo mbana nawe. Ahereye mu kahe gace kugira ngo ejo hatazagira undi muntu utubeshya w'ahandi? Ari mu karere ka Rusizi. Akarere ka Rusizi. Pasi, ntumva wari umucyo? Wari umucyo. Abantu banyumve neza, nyine ndi hano nk'umuntu w'Imana. Yego. Ntabwo rero mfite isi. Kandi abantu nyine bavuga byinshi bitandukanye, ibi mbivuze nkanjye, ibindi byose byaza byitirirwa izina ryanjye, ariko bitarimo mukuri kwanjye. Uwo mwana namubyaye uri pasteri cyangwa warutara pasteri? Uwo mwana namubyaye namubyaye ntari naba pasteri bigaragara. Watubwiye ko wabaye pasteri 2010? Niba byibuka 2010?
2018 2018 umwana avuka ryari umwana yavutse 2019 wari wabaye pastor 2018 2019 ubyara umwana udashingiwe n'umudamu nyuma yaho uhita winjira no mu myuka mibi Ariga nubundi umuntu yo yamaze kugwa nta kitabo sibyo intege nke rero nari mfite ayi yo byararangiye ntabwo imana ikubabariye kandi kwezi gutunga kandi imana imbabarire n'umwana ndamwemera n'umwana uramwemera nta kibazo kirimo imana ikweze kandi kutunganye ikubabarire uyu munsi wa none tuvuge tuti nibyo abagusabira ko ribu ya gufata ikakugenza ibyaha ugafungwa nyuma ibintu nk'ibyo bavuga ko uri ngo uraharabika umuryango wanya kugenda Togeni cyangwa se ari ukubakora mu nkovu ari ukugira gute bo ni iki ugiye kubasubiza kugira ngo bumve uko bahagaze biyumve mu isi y'umwuka wera w'Imana uyu munsi wa none cyane ko wavuze ngo kuko harya ngo nuko Pastor Togeni atari yagize gute so navuze ko impamvu nyine byabayeho nuko amasezerano yari yagiranye nabo batari atari yayubahirije nkuko bikwiriye biza gutuma nyine mu isi y'umwijima ibyo ngibyo bitegurwa ayo masezerano nyirizina yari ayahe ubundi kuko yo ntitwagezeho yari ayahe masezerano kwari ugutanga iki kwari ukuzakora iki kugira ngo abantu basobanukirwe erega ahangaha urimo urakiza imitima ya benshi bibaye ari ukuri koko waba urimo urakiza imitima ya benshi mbo mu by'ukuri rero ayo masezerano cyangwa se icyo bari basabye urumva jyewe nk'umuntu wagezeyo nyuma ntabwo nari nzi itegeko ryahawe na ryahawe ahubwo njyewe nyine nisanze nanjye ndi mwaho ngaho hagati rero ariko gace gatoya nziho yahawe nyine misiyo yuko agomba nyine kuba yabona ku mafaranga ndetse n'igikundiro no kwamamara nk'uko nguko ubwo rero hari amafaranga yari yakiriye yego yari yakiriye kuko narabisobanuye ndavuga ngo amafaranga yo mu nsengero amafaranga yo mu nsengero yaturwaga ayo ngayo niyo yavagamo gukorera bya bikorwa twabaga twaremerewe ubwo rero yayafasheho ariko kuko urumva no mu buryo byagenze twe ariwe yumvaga ko ari gukuramo amafaranga iyo myuka itafata ari nanjye numvaga ko ari gukuramo amafaranga ariko iyo myuka itafata rero yumvaga ko yumvise ko ayo ngayo namara kuyashyikira cyangwa se yafasheho iyo myuka igize gute yabirangiye rero abadayimoni bagira ifuhe baramukurikirana biza kugenda uko namwe mwabibonye ibintu byagenze bwana njyewe ku rwanjye ruhande ndanyuzwe uko wambwiye Imana ikomeze ishoboze indinda bazimu abiwanyu cyangwa bene wanyu ariko Imana ishimwe ko babavuyemo ni byiza kandi Imana ishimwe ko yakomeje kurinda Pastor Kanoni wacu Rutayisire ni byiza ni by'igikundo kandi Imana ishimwe uriya mugabo arasenga mufata nk'umubyeyi ni umugabo mwiza cyane Imana ikoresha ibikomeye kandi ufite ubwenge afite ubwenge bw'isi afite ubumenyi bw'isi akagira n'ubwenge Imana yamuhaye tumusabire kurama ndetse no gutera imbere n'abandi kose b'Imana bose muri rusange uyu munsi wa none ugeze hano hari umuntu uguhamagaye muravugana ntega amatwi aravuga ngo komeza ushyire hanze izo nkozi z'ibibi z'abiyita abakozi b'Imana ngo ariko ngo nta mana Claude imurimo uyu munsi wa none Elise ni na Elise waguhamagaye ntabwo narigira ibanga erega jya simbyimirwa Elise kugira ngo nababyumve ibyo agenda yita ko ari umukozi w'Imana asengera abarwayi bagakira akagira gute uyu munsi wa none Elise ndagufashe hanyuma mbwira Elise wemera ko ari umukozi w'Imana Imana we ntabwo yamukweretse uri kuzimu anturye ndimi uvugishe we yavuze ngo yanabashyiraga hanze abakozi b'Imana yabashyiraga hanze ngo hari n'umuprofeti ukomeye muri Kigali ngo amuhaye amafaranga ngo ugende mu kimodoka cyiza ngo arayaga wumve ko nabyo siko yavuze
Oya, sinabyumvise. Sinabyumvise rega yewe. Buraje twancika ndatumaze kumva ibintu. Kambanze some kuri aka gaka. Ariko tujye tubwi niba ari ukuri niba ari ukuri agira na ukabugira bivuga. Siko yavuze. Kwavuze. Ah mbo nitabye telefone ariko ntabwo narinzi ko iyo telefone ari ya Elise. Yakubwiye ngo ni Elise w'Isaro TV. Yambwiye Isaro TV ariko ntabwo yigeze ambwira Elise gusangi numvise Isaro TV mpita nuyumvamo ko ariwe kuko nzi ko ariwe uyihagaye. Oya ni izina yarivuze. Kandi nibuvuye kuzimuje gukorera Imana yugira ukuri. Oya ukuri ndagufite. Yavuze ngo na uwe ngo yanabashiraga hanze. N'umuprofete ngo ukomeye wa muha umugenda mu kimodoka amuha amafaranga ntiyabivuze. Oye ibyo ngibyo mwamuzanye musagazanye zo kumuhanga reka tugire ariko yumve ko nabimenye kandi yaguhamagaye ugeze hano. So icyo twenda kuvuga rero ndagira ngo dusubize anteni Impanuro TV umuyobozi uyoboye ikiganiro usibye ko yaduhaye mikoro kugira ngo tugire ibyo tuvugana byacu nyirizina muri aka kanya ndagira ngo turebe mikoro ziriho ndagira ngo turebe uyu munsi wa none niki witeguye gukosora iki niki kitagenze neza niki ugiye kureba uburyo washyira ku murongo kugira ngo kirusheho kugenda neza mu murimo w'Imana mbese mu yandi magambo ibyo wabonye byapfuye muri iyi si mwivuga butumwa mu butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana mu bakozi b'Imana ibyo wabonye byapfuye ni ibihe ibyo ugiye gukosora ni bihe yewe nsoza duhereza mikoro pass okay abakozi ni biki ugiye gukosora uriyo muri iyo myuka wabonye byarapfuye mu bakozi b'Imana uvuga uti nje kuvuga ibi nje gukosora ibi uzumva zumva utazumva ubwo azumvira ijeri hari ibyo nje gukosora ibyo nje gukosora n'uburyarya bwo mu bakozi b'Imana uburyarya bwo mu bakozi b'Imana kwiyoberanya ko mu bakozi b'Imana ndiho rero nk'umuntu ushaka kuvukorera Imana cyangwa kuvugira Imana ariko nkakosora ibyo bikorwa bibi narangiza nkimika ibikorwa byiza ndetse no kubwiriza abantu kureka ibyaha bagakora ubutumwa bwiza kandi bushingiye ku kuri bushingiye ku kuri kandi nizeye neza ko Imana izabimfashamo kuko ndi kumwe n'Imana ariko kandi abantu babyumve akabazo kanyu mutari bunshike urateganya ufite fiance nta ufite ufite inshuti witwa fiance muzakora ubukwe cyangwa nta uhari ni yego cyangwa oye mbo kwanga ni kuri kamera si yose rakubona ntawe turemeranywa ariko urabafite muvugana nta birumvikana umuntu abahaganira ntawe turemeranywa ariko kuganira nyine birahari ndabizi neza ko rero ndabizi ko neza yabo uzaza cyangwa yabo uhari tuzahuza ibiganiro hanyuma dukore mariage nibishaka Teogene yaje nk'umuhanuzi abantu bamwemera cyane nibishaka Teogene uramuzi ntago muzi neza ariko njya yaje avuga rwose abantu barakubita kubita abana kubita itora amatorero yakubita kuri kamera kuri social media abantu bati mukozi w'Imana uremewe muhanuzi buke mu gitondo ejo bundi ati noheri muhungu wanjye ndakwemera Asia nakoze muri ribuyu ntakoze mu mwibuye ritameneka naguha uzamubendure ejo uba abanyamakuru bagiye kukugenza ku gatoro ku kanini niba gufatira mu busamba nibwo kubenura nawe abagore n'abakobwa uzaba koko ntuzaba gusubiye kuzimu uruvu utazaba gusubije Imana ikuzimu mbo uzabikora ntuzabikora oya ntago nzabikora nafashe imbaraga nshya z'umwuka wera zigomba kunshoboza kunesha ibyo byose ntabwo nzabikora rero ahubwo Imana ntacyo igenda idakora mu buzima butandukanye ndabizi neza ko n'uyu munsi byagenze neza nkagira uwo mpuza nawe ibiganiro aho kugira ngo nijandike mu byaha kuko nzi imikorere y'abadayimoni akeshi naho ngaho bagenda bafatira umuntu bakamwereka n'inzira nyinshi zo kujya muri ibyo ndahamya neza rero ko waza wese tukahuza ibiganiro twabasha kuba twahita dukora ubukwe bigakunda
rero ntabwo nzijandika muri ibyo bikorwa by'ubusambanyi ndetse ni muzindi ngeso mbi ndi umukozi w'Imana abantu babyumve cyangwa se nabambona nabonye hari n'abatangira kuvuga ngo twamutinye ngo twagize gute nakoranaga n'imyuka ya Satani imyuka y'umwijima ariko ubu ndi icyaremwe gishya kandi imyuka nakoranaga nayo iri mu turasoma ijambo ry'Imana wenda kugira ngo dusoze Efeso ibice bitandatu umurongo w'icumi hari ijambo rivuga ngo bisigaye mukomerere mu bisigaye mu bene data mukomerere mu mwami mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi mumenye ko mudakirana nabambaye inyama n'amaraso ahubwo dukirana n'imyuka y'umwijima igerana ahantu hose ho mu ijuru iyo ni imyuka rero y'abadayimoni tugomba gusenya imyuka y'abadayimoni tukuba ku bwami bw'Imana iyo myuka nubwo itambaye inyama n'amaraso ariko mu mwuka w'Imana tuzayirwanya tuyitsinde kandi nizeye Imana ishobora byose ibi bintu ndi kuvuga birakomeye muri iyi minsi birakomeye muri iyi minsi ariko nizeye ntashidikanya Imana ishobora byose ko igomba kunshoboza igomba no kumpa imbaraga igomba no kundi ubu ndi icyaremwe gishya ndi umuhanuzi w'Imana ndi umukozi w'Imana ndi pastoro ndi umuntu w'Imana abantu rero bimbona nk'umuntu ukiri muri ibyo ngibyo ahubwo ndi icyaremwe gishya imyuka nakiranaga nayo ntabwo yari yambaye inyama n'amaraso ngo igaragarire abantu yari imyuka y'abadayimoni kandi n'umuntu wese unteze amatwi ubimenye ko imyuka ukirana nayo ntabwo yambaye inyama n'amaraso ngo muzahura ubona ari runaka ahubwo ni imyuka y'umwijima ariko nanone mu mayeri Satani agira 67 tuzagenda duhishura atsindiramo umukristo hakabaho n'andi mayeri 70 Imana itsindishirizamo umukristo tuzagenda tugerageza guhishura ayo mayeri ya Satani nayahe etape ku etape nk'umuntu uyazi etape ku etape tuzagenda tuyahishura ibanga rya mbere Satani ahishura kururiramo umuntu ni iringiri kugera ku mayeri 67 Satani akorera ariko ndabizi neza amayeri Imana irusha Satani ni amayeri atatu yonyine niyi Imana irusha Satani data mwana n'umwuka wera aho ngaho rero niho nihishe imyuka mibi ntikorana n'umwijima umucyo n'umwijima ntibigenda umucyo n'umwijima ntago ntago bikorana kandagiraho umwuka wera uri aheka ntago bikunda umucyo n'umwijima ntibigenda ntago hanyuma rusasa akabazo jyewe mbaza Pascal Imana Irahari TV ni wowe wamuhamagaye kugira ngo aguhe ikiganiro cyangwa yarasazwe kuzi araguhamagara mbo Pascal twari dusanzwe tuziranye kuko niwe muntu wa mbere mwamenyaniye kuri icyo kiganiro niho twakubonye twari dusanzwe tuziranye mu buzima busanzwe ariko nawe atazi ko nkorana n'iyo myuka y'abadayimoni nta nibanga na rito yari abiziho ariko ndangije jyewe numva umutima ararushye nk'uko nabivuze numva ugiye kumeneka fata umwanzuro wo kumubwira ngo nsanga hano hantu ntuye hatari muri Kigali hanyuma uze dukorane ikiganiro ndumva ashaka gusenya ndumva hari ubutumwa ashaka gutambutsa araza rero dukorane ikiganiro nubwo buryo byagenze nuko twamenyanye na Pascal w'Imana Irahari TV ariko nawe uko twamenyanye mbere yaho babyumve neza twamenyanye nyine mu gisata cy'iyobokamana n'ubundi urabyumva ariko ibyo ntabwo yari abizi byari mu ibanga ry'umutima wanjye nkiri gukirana nabo sawa bene data bashiki bacu banyarwanda bakurikirana muri shala bene stipe fo ndagira ngo sapita stika shala bone star haleluya amen witeka habwe icyo si etipe la stipe fo turi imbere y'Imana mu izina rya Yesu amen haleluya amen bene data mudukurikiranye muri ku isi yose abari mu Rwanda abari muri East Africa yose abari muri Afrika y'Iburasirazuba Afrika y'Iburengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru muri Afrika ibihugu byashenge ni mwese Amerika Canada Australia n'Ubwongereza mwese mudukurikirana
jambo ry'Imana ratubwira neza mu Bakorinto ba mbere yaturokoye urupfu rukomeye rutyo iracyaturokora kandi izakomeza akuturokora Imana yakurokoye urupfu rukomeye watekerezaga ko batekerezaga ko rwakwica ariko yarakurokoye iracyakurokora kandi zakomeza no kuturokora Imana ikomeze kukurokora ababisha ikurokora ababisha ikurokora abagome n'abagambanyi ikurokore imbwa zimoka mu kuva ibice byaho 11:7 aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati ariko mu Bisiraheli nta numwe imbwa izamukira haba mu matungo no mu bintu byabo nta numwe imbwa izamukira hanyuma nanone muri icyo gice tugiye ngire ngo 12 aravuga ngo ariko ntuzatuma umurozi kazi abaho Imana ikurinda abarozi ikurinda umurozi ikurinde n'umurozi kazi so kubyandi magambo rero abantu bashobora kwibaza bati pasta Claude kuki wahuye n'umuntu wari wari muri team yo kuguhamagara ikuzimu njewe narabwiye ngo sintinya imyuka mibi ahubwo jewe mwanisha iyarokoye Kristo Yesu ikamuzura mu bapfuye iyo niyo ihagarana nanjye iyo niyo inyemeza kuvuga imshize amanga iyarokoye Kristo Yesu iyo dusomye ubutumwa iyo dusomye ubutumwa bwiza igice cya mbere umurongo 38 ngo haravuga ngo ni rya Yesu Kristo w'i Nazareti yagendaga bohora abo Satani yagize imba ni ijambo rya Yesu Kristo w'i Nazareti mbere na mbere hariho jambo igice cya mbere umurongo wa mbere Yohana ubutumwa bwiza bwami mbere na mbere hariho jambo kandi jambo yari Imana jambo abana natwe hanyuma rero mukomere mu ijambo muwe muri jambo jambo abana natwe 11 uwo ntiyabyawe n'ubushake bw'umugore n'umugabo ahubwo yabyawe n'ubushake yabyawe n'umwuka wera w'Imana icyakora abamwe ni bose bakizera izina rye abo yabahaye ubutware n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana pasi tugusubize studio pasta Imana igumugisha cyane murakoze cyane kubera ko se ndabaza iki ndareka iki wasoza tugusubije urya ati ntabwo narekeraho gusa kubera ko abantu benshi ndacyasome bitekerezo mu bigano twakoranye urumva aribyo nabogiye mbona baracyafite gushidikanya kuri uyu mwene data baracyafite gushidikanya kavuga ati uyu mugabo ko hari abasenga ntavuga izina rya Yesu ku izina rya Yesu ari kugenda ari kwepa aho uyu mugabo sigatumwa ngiye wibaza na nifite ndabibaje nabibajije kandi abarije benshi nyakubaho nabandi bazashaka kumbaza bajye baboherereza message hanyuma muzimbaze nta kibazo ndahari kugira ngo nzisobanure izo nzajya numva umwuka w'Imana anshoboza gusobanura ese usibye nda iyimanuka yabaye kuri operation y'abadayimoni kwa Pastor Théogène hari n'umupasteur witwa Fanny we yavuze ati Pastor Théogène yararimbutse ati uyu mugabo ari kuvuga ngena nababwiye kera mwanga kubyemera Pastor Fanny ko yavuze ikiganiro na Damoru Imanuro ninzozi byose bivangavanze yakoze amaze gukorana mu kanya ibiganiro ngire ngo cyatambutse ariko cyo ndi kwibaza nta wundi muntu yenda abantu bamenye cyangwa se nk'impanuka idasanzwe twagiye tubona impanuka anga ukavuga ati abadayimoni anga nibo bisha abantu twabonye impanuka yabereye hano ku muhima iramanuka hari ku kiraro ikubita hasi twari tubona impanuka ahantu hadasanzwe tubonye abantu benshi bapfira mu manuka nta yindi impanuka abantu yazengereje abantu sibye iyo umuntu waba bazi yenda mama arabaye kavuga ati uyu muntu nawe habayemo kurangara ntiyagombaga gupfa ariko yararangaye ikuzima abadayimoni baramutera barabarimbura ntayo mu hanuzi mutumishi Pastor Emmy na mbo icyo nabisubizaho icyo kintu beshi batandukanye nyine babumva umuntu kuko impanuka ibaye birashoboka ko ari imyuka y'abadayimoni ariko nkanje ubwanje nta mpanuka zirenze nje gutangaza hano zabaye ngo ziba ari abadayimoni babigizemo uruhare uko navuze ko nta muryango numwe nta n'umuntu numwe ishaka gukomeretsa sibyo ariko mu minsi y'umwuka w'umwijima impanuka zirahari nyinshi zitandukanye Pastor Claude niko Pastor Emmy urumva abantu bashobora kwibaza ibintu nk'ibyo ko tubona byinshi ubundi ko abantu bari gushinza ko uri guca ibintu nyerera mu cyamo uri gutinya iki
uri cyangwa urahongaho urahongaho uri muratu kubitira mu gafuka ariko yenda operation ari nini cyane. Ah mbo ntabwo ndi hano kwamamaza satani nta nubwo ndi hano kugira ngo namamaze ibikorwa by'abadayimoni ahubwo ndi hano kugira ngo namamaze Kristo ndetse mbwire n'abantu guhinduka. Icyo kibazo rero umbajije hari ibintu tutavugira hano kuri social media cyango kuri ibintu tutavugira muri public hari ibintu tutavugira public kubera ko ariko hari igihe kizagera bivuga byibuza hari ibintu tutapfa guhita tuvugira hano. Eh kubera ko hari ibintu nshobora guhita mvuga nona abantu bakaba batazongera kujya muri gare ngo batege bisi abantu bakaba batazongera kugenda mu modoka abantu bakaba batakongera kujya mu bikorwa byinshi bitandukanye cyangwa no mu nsengero. Ndimo ndashaka rero kubanza kubaka ivuga butumwa ahubwo ubwenge Imana itanga no mu mbaraga z'amasengesho Uwiteka azajya agenda mishurira uburyo mbitambutsamo abantu babisobanukirwe kandi ndabizeza andizeza abantu ko bazasobanukirwa imyuka mibi kwikora amayeri nayavuze nubwo ngo ni episode amayeri nayavuze ko ari 67 abadayimoni bakoresha ubugiye kuzajya uvuga buri mudayimoni buri mudayimoni buri mudayimoni n'abakoresha n'abakoresha buri mudayimoni n'izina rye n'ikimenyetso cye ndajya ngenda ngihishura kandi ndabizi neza. Ikindi nsaba abakristo bapastoro bahanuzi banyamasengesho ni mwegere Imana musenge musubire ku bihe byo kwiyiriza kuko ni technique daimon akoresha yo kugira ngo abantu bajye mu nsengero ariko abakuremo ibihe byo kwegerana n'Imana baherere mu butunzi ariko bibagirwe gusenga kandi nsabye Imana ndetse namwe mwese nk'abakristo muri kunyumva mu nsengere kugira ngo tubashe gukorera Imana uko bikwiriye Uwiteka ahabwa icyubahiro imyuka y'abadayimoni yose iburiza. Prese hari icyo ashaka kubaza. Prese hari ikibazo ngo hari umwana bigana ngo nakubariza ikibazo ngo ufite umudayimoni w'inzoga. Ese ko inzoga ni umudayimoni cyangwa ni ibintu bisanzwe n'uko umuntu ashobora gukunda kurya bisanzwe tubwire. Oya nakukano yaranyongoreye. Imyuka y'umwijima ishobora guteza umuntu kunywa inzoga ishobora guteza umuntu kunywa itabi ishobora guteza umuntu ubusambanyi budashira ishobora guteza umuntu gukunda inzoga by'urwego rwo hejuru kuburyo ashobora no kuryama ari ku buriri aryamanye n'umugore agasohoka akajya kunywa inzoga. Akabazo nifitiye dufite amatora 15 z'ukwa 7 yo gutora umukuru w'igihugu n'abadepite wabonye urabona nk'umuhanuzi bizabe mize bite. Amatora uko Imana yapanze niko bizagenda azaba ari meza azaba ari meza cyane kandi Imana yapanze neza. Amen. Yes reka mbashimire cyane ibindi bibazo tutakanda next kuko donabona sanga isa tazi joro sasa bazirageze reka abo byari byoroshye ataye Kigali abyo byoroshye pasi reka Imana yarabikoze ntamaguru tugenza sasa icyo nenda kukubwira niki ngiki Imana ishimwe cyane kandi yabwe icyubahiro kubw'uyu mwanya dufashe ngire ngo twavuga byinshi ariko reka twari gutindira abantu for the next episode tuzagira byinshi cyane tuganiraho kubisigaye kandi kuri gahunda se wamumbareje akatubwira abandi ba pasteli ko yenda abandi ba pasteli ngo bakoranye muri iyo team namubajije ese aba pasteli ba episode urumva hari Claude hari Pastor Rutayisire hari na pasteli Ntambabazi Ntambabazi na nyakwigenda wagiye Pastor Theogene Inzahuke ubwo tubaye wangahe bandi ni batatu yavuze ko ari 10 basigaye 10 basigaye oya hari aba pasteli 10 yasanze muri team y'abantu bakoraga na Satani wowe mwebwe bane muri mubo bagerageje gutera kugira ngo babagire n'imikora batatu ahubwo ubwo ni batatu kugeza nubwo bagerageje kwica Rutayisire byanze bimunane kwica Rutayisire bashaka kwica jewe oya wowe bari bakuvuga wowe bagashaka kugira ngo mugire n'imikoranire uko babonaga uri igifaru warekrita benshi ntabwo byavamo ariko we urumva Pastor Emmy yarabitubwiye mu kiganiro kuko we kwica Rutayisire byaramunaniye bahita bica mama we bo bahita bitwarira igitambo mu muryango w'icyo yakundaga kuruta ibindi yakundaga mama rero baba daimoni wa satana bari cyatwara abasimbashye kwa generalize bazimo se barashya ko bahunga ba
up kwa Jesus. Izina rya Yesu ubasha bwose bafite. Amen. Pasi. Yes. Burandi twasenga se. Reka dushimira abantu dukurikiye, abanashaka kuvugana na Pastor Claude, abanashaka kuvugana na Ikaze TV Rwanda, tubwire nimero ndetse na Moriya Pastor Emmy. Imana 0781 51 97 0785 15 17 17 nimujya ku Ikaze TV Rwanda urandika ijambo Ikaze TV Rwanda, urajya muri YouTube wandike ijambo Ikaze TV Rwanda usacinga, nugera ku Ikaze TV Rwanda nimero zange za telefone zo nkubwiye urazihasanga. Iza Tigo ziriho ziritaba ariko ntabwo ziri kuri WhatsApp. MTN iri kuri WhatsApp. Prince we ngarashaka umugore w'umukobwa mu diaspora kiri muto ngo bangana mu myaka 26, hanyuma ni umukameramani w'Ikaze TV. Abonye se ufite 50 inde, abonye ufite 50 oya 50 ni yanjye oya nyine Prince abonye ufite 50 cyangwa se urukundo ages just a number. Hanyuma rero sasa tubashimire mwese, rero turabashimiye. Reka Moriya nawe atange nimero. Moriya nawe atange nimero. Mbo murakoze, nimero yanjye ni 0781 55 55 37. 0781 55 55 37. Genda kuri Moriya TV urahasanga ubuhamya butandukanye bugenda n'izimbaraga uko Imana yagiye ikora, ndetse n'ayandi ma episode tuzagenda tuyacishaho ngaho. Imana ibahe umugisha. Yego, turabashimiye mwese rero Pasi. Dushimire abadukurikiranye ku Ikaze TV no ku Manoro TV. Turabona ko ari episode urumva abo bashumba bandi basigaye turabamenya, tukeneye kubamenya, ndetse isi yose ikeneye kumenya ngo ninde muntu bakorana mu buryo bw'isi y'umwuka wera, ninde ukora mu buryo bw'isi y'umwijima, bazirinda nde, bazayoboka nde, bakunde nde. Turabashimiye rero, dushimire buri muntu wese. Pasi, tujya dushimira n'aba subscribers bacu kugira ngo bakomeze bakore subscribers. Nahoze nereka Prince ibiganiro bya kera yumiwe. Mwere ukuntu oya kumpanuro, mwereka ibiganiro byo muri 2020 natangiriyeho. Arambwiye ngo nanjye nzabyibuha. Ndakubwiza Prince ntiwihebe. Yesu ari mu kazi ntiwihebe. Turashimiye mwese rero bashiki bacu, barumuna bacu, bakuru bacu, ababyeyi bacu, mudukurikirana umunsi ku wundi. Ni ukuri kandi ntabwo turi abana b'ingayi, ahubwo turi abo gushima. Turacyabashimira mwese rero. Urya urukundo mudukunda, mukora subscribe, like na comment, muhabwa umugisha n'Imana. Reka Pastor Emmy adusengera asaba umugisha abantu badukurikiye kugira ngo dusoze ikiganiro. Wavuye ubuzima kazi buntu. Reka dusenge. Katubanze turirimbeho Emmy akaririmbo. Kuko urumva nzi yuko ushobora byose kandi ntacyakunanira, wambereye byose Yesu, ntakibasha kurogoya Mana ibigambi yawe, ugushikamishije umutima, uzamurinda, uzawurinda, igiteye ubwoba cya nijoro nikizagukanga. Ngo kizagukanga. Namagambo y'ibyanditswe byera. Imana iguhe umugisha Pastor Emmy, sabira umugisha ugukomeza. Ugushikamishijeho umutima. Uguhamya ko ntakure cyane habaho, Imana itakura umuntu. Mana mu izina rya Yesu turagushimiye. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'urukundo, uri Imana y'ubuntu, uri Imana yaremye isi n'ijuru, uri Imana itsinda Satani ndetse n'imbaraga ze, uri Imana yera, uri Imana itagihinduka, uri Imana ivuga ibyo ivuze bikaba, ijambo ryawe urarikurikirana kugeza imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Mwami Yesu, dusabiye umugisha abantu bose baduteze amatwi kuri izi mikoro kugira ngo ubahe umugisha, ubahe kubatuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ke ibyaremwe bishya, abantu bizera Imana, abantu bareke kwizera ibidafite umumaro. Haleluya. Kwizera imbaraga z'abana babako, bareke kwizera imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Kuko abazimu nta byiza bagira, Satani nta bihembo agira, ahubwo kwera kw'Imana kubasha gusenya imigambi yose y'abadayimoni, kubasha gusenya imigambi yose y'abazimu mu izina rya Yesu. Ndahamagara umwuka w'Imana kuri buri muntu wese unyumva, ndahamagara umwuka w'Imana ku mugabo unyumva, ndahamagara umwuka w'Imana ku mukobwa unyumva, ku musore, kuri buri muntu wese usabiye guhinduka
hana pina stipe fore gaima imbaraga zimana zimena kuri myuka ya daimoni reka zimanukire mwana usanga bari hafi usanga bari kure ni zina rya Yesu abantu bizera imana bahinduka ibyaremwe bisha bahindurirwa amateka binyuze mu mbaraga zimana urakoze mwami kubw'ubuntu bwawe butuyoboye mu kanya kandi uhagarane natwe muri ubu butumwa muri izi mbaraga turi kurwana nazo satani ari kugenda agaba ibitero mu buryo butandukanye turabizi neza ko abadayimoni iyo bumvise amabanga yabo ari guhishurwa batangira gutera ibitero bitandukanye ariko twirukanye abadayimoni bari kurwanya ubutumwa twirukanye abadayimoni bari kurwanya imbaraga z'imana bisha turamamaza imbaraga z'Imana duhamagaye kwera kwawe guhagarana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ishobora byose nibaho mugisha Imana data umwana n'umwuka wera bibahobere kandi turakunda cyane mukomeze mu gihe cy'ubahiro cy'Imana no kurinda gukomeye kw'Imana haleluya ndasengeye uyu mwana wawe n'umuzukuruza wa Abrahamu reka umusurire data twese mu ngobyi y'amaraso yawe Yesu Kristo uhere akakanya imyuka mibi yose yamugenda genze uyo se twitesha gaciro imyuka baragi imyuka bazimo imyuka abatwezi nyabingi zose zo mu mashamba izo tuzitesha gaciro byamurunduraga byose imyuka yondora yose twitesha gaciro amahembe tuyatesha gaciro ibyo kwanya muragira twitesha gaciro imyuka ikuzimo igenda irondagura abantu abazimo bo mu marimbi bose Amen. Bye. Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.